Hello ndabasuje cyane nitwa Bagabo Andrew. Imana ibahereza umugisha, Imana ibahereza amahoro n'urukundo n'amafaranga. Uyu munsi ngiye kubagezaho rya somo ryo gukanika telefone, hari benshi babinsabye, ariko niba utarakanda subscribe nyabuna manzi ukande subscribe ahasigaye nkwereke umwuga ushobora kugutunga ukaguhindurira ubuzima, ugatandukana no gukoreshwa ahubwo nawe ukikorera. Uyu ni umwuga untunze ngewe ku giti cyanjye ndetse n'abandi bantu banzengurutse banjye. Ni umwuga umfitiye akamaro. Ngiye kukwigisha uburyo ushobora kwikanikira telefone, ariko uyu munsi ikintu tugiye guheraho, tugiye guhera ku guhambura telefone, hanyuma nkwereke n'ibintu by'ibanze ushobora gutangira umenya, then wowe ukande subscribe, buri somo ryose uzajya urikurikira uri uwa mbere. So reka dutangire tudatinze, ariko ndakwibutsa gukora subscribe, like, share ku bajama bawe bose. Umuntu uzi wese ukeneye kwiga umubwire ko hano wahuye n'umwarimu wigisha neza, kandi according to my experience and my knowledge I'm here to teach you. Keep watching, stay with me. Turi kumwe. Twatangiye isomo ryo kwiga gukanika telefone. Ngiye gutangira gusobanurira bimwe mu bice biyigize ushobora guheraho wiga. Ni ibintu bitagoye kandi ni ibintu bisanzwe. Wowe niba ubikunze kora subscribe, asigaye nkwigishe umwuga ushobora kuguhindura ubuzima. Uri kumwe nanjye mwarimu Andrew. Stay with me. So ikintu cya mbere ukora, uramanza ugakuramo iyi simukadi. Uramanza ugakuramo aka kaboro, aka gasimukadi uramanza ukagakuramo, aka gatureyi ka simukadi uramanza ukagafata ukakavanamo ukagashyira ku ruhande. Ubwo twatangiye gufungura telefone. Ugafata urwara ugacisha hano hejuru yako neza, hano aha. Ugafata urwara ugacisha aha, ukajombamo, hanyuma ugafungura gake gake ugenda utwaye urwara rwawe witonze. So warangiza tayari ubwo urugi ruba ruvuyeho. Hari abantu bajya bibaza ngo urugi se ruvaho? Iyi telefone irahamburwa na batiri zivamo, ni ibintu bisanzwe. So wamara gukuraho urugi ugafata turunevisi. Ugomba kuba ufite uduturunevisi. Ugafata iyitwa star n'ifungura aya maburo. Warangiza ugafungura amaburo yose ukayakuramo. Amaburo yose uyavanamo. Uyu ni umwuga rwose ushobora kugutunga kabisa. Nanjye aho ngeze hano n'uyu nguyu mbeshejeho, n'uyu nguyu rwose untunze. Ndagushishikariza kwiga cyane, ndagushishikariza rwose kuba maso. Turi mu gihe cy'abantu basoza kwiga neza bakabura akazi pe, bagashomera induru zikavuga ku muhanda. Ugasanga wa muntu wari uzi ko ari umuhanga mu ishuri byaranze, byaragoranye kugira ngo abone akazi. Ariko ngewe umusanzu wanjye rwose ngiye kubahereza ni ukubigisha uyu mwuga, ukaba waba mu master, ukaba waba mu maître, ukaba washobora neza gukora amafaranga yagutunga kandi akagutungira n'umuryango. Uyu ni wo musanzu wanjye. Wowe icyo ngusaba ni ugukanda subscribe gusa kuri iyi channel, asigaye nkakwigisha uburyo ushobora neza gukora telefone yari yapfuye neza igakira. So iri somo turiho ni iryo kumanza kugusobanurira bimwe mu bice bigize telefone, hanyuma isomo ry'ubutaha nzaza noneho nkwereka uburyo ugenda ukanika ibice bigiye bitandukanye mu gihe yapfuye. Nzakwereka uburyo ushobora gushyiraho screen nshyashya mu gihe yari iriho yamenetse. Nzakwereka uburyo ushobora guhindura system charge. Nzakwereka uburyo ushobora gukuramo batiri. Ibintu byose wumva ko telefone ishobora gupfa
nzagenda hano mbishyiraho mbikwereka. Wowe nta kindi usabwa ni ugukora subscribe gusa kuri iyi channel yanjye, ugakanda like, niba hari uwo wifuza ko yigana natwe nawe ukamusharinga akaza akigira ubumenyi bushobora kumubeshaho. Abashuti banjye rwose ndabasuje cyane aho muri. Hari abashuti banjye bajya baza bakambwira ko bashaka kwiga ariko basanga ni mu kazi kenshi, ugasanga mbaburiye umwanya neza, ariko iyi channel ni mwebwe nyikoreye kugira ngo mujye muba muri tayari, asigaye twigane, asigaye aya masomo muyafatire ku buntu rwose bitabagoye kandi mutarinze muvaho muri. Ni amasomo ashobora kubagira umumaro mu minsi mike rwose, ugatangira gukorera amafaranga. Cyambere no gushirika ubwoba, kumva ko ubishoboye, ugatinyuka. Nicyo kintu cyambere kibanze nshobora kukubwira. So iyo umaze gukuramo amaburo, urafata kano kakegura ukagakuraho, ubona ko kavuyeho, kagashyira ku ruhande nako. Hanyuma naka ko hasi, aka gakava ka sabodi, nako uragafata witonze. Ibintu bikorana ubwitonzi kugira ngo utagira ikintu cy'umukiriya wangiza, ubikorana ubwitonzi bwinshi cyane. So naka gakava ka sabodi ukagakuraho, ukagashyira ku ruhande, ugasigara na telefone yawe. So ngiye gutangira gusobanura tumwe duce amwe mu component agize telefone. Rwose keep watching and make sure you subscribe to this channel. Imana ibahereza umugisha kabisa rwose. Hanyuma iyo umaze gufungura telefone, iyo ushaka gukuraho aka gasabodi, uramanza ugacomora uyu mugozi. Uyu mugozi urawucomora, aka kagozi kaba kari hano hasi ushyiramo akara witonze gake gake, ukagacomora kakavaho. Then washaka gukuraho aka gasabodi, ufata akantu ukazamura witonze, urabona ko kavuyemo, ugasigarana sabodi yawe. So tudatinze rero, reka nangire basobanurira tumwe mu duce tugize iyi sabodi. Hanyuma ndazamuka no kuri motherboard cyangwa se mainboard ko wayita. So hanyuma rero iyo umaze guhambura sabodi yawe, dore ngako ukuntu kaba kameze, murakareba. Akabonye ni uku nguku kaba kameze rwose. So tugiye gutangira rero tubasobanurira tumwe mu duce tugize isabodi. Turagenda tubabwira tumwe tw'ingenzi kugira ngo amasaha ataba menshi, ariko ubutaha tuzagenda tubacira muri buri kimwe tubereka byose. Ndakeka ko muzamenya gukanika mubyigiye kuri iyi channel kandi mukaba abatekinisiye beza bari professional. So tudatinze rero, aka ni kandi ujya wumva bita mu Kinyarwanda ngo ni akabuno cyangwa se system charge cyangwa charging port, uko wakita kose. Aka niko umuntu acomekamo charge telefone ikinjiza, ndetse niyo yapfuye itarimo irinjiza feri ya mbere, uramanza ugasuzuma aka kaboro, aka kabuno cyangwa se aga system charge, uramanza ukagasuzuma. Iyo usanze karapfuye uragahindura, ushyiramo akandi. Nako nzabereka uburyo ushobora kugahindura. Uyu munsi ndi kubigisha, ndi kugenda mbasobanura bimwe mu bigize telefone. So ubwo aka tubonye kari akabuno cyangwa system charge. Hanyuma tukaza hano kuri kuteri. Ahangaha niho hacomekwa kuteri, ahangaha niho hacomekwa kuteri. Ndetse niyo telefone yaguye mu mazi, nta kindi ukora, uramanza ufata essence witonze, ugahanagura aha hose witonze neza. Ukamanza ukahanagura witonze. Iyo kuteri amazi yaciye ku gice cyo hepfo ihita ivamo yirukanka, ndetse niyo yaciye ku gice cyo hejuru nzabereka ahantu ushobora guhita uhanagura, telefone igakomeza igakora nk'ibisanzwe. So dukomeze rero. Iyi bayita mousepiece. Aka ngaka bakita mousepiece cyangwa se
mu kinyarwanda bajya bavuga ngo ni mikoro yo hasi. Aka ngaka niko bajya bita mikoro yo hasi. Iyi ni mikoro ishobora gutwara amajwi yawe ikayashyikiriza undi muntu aho aherereye hose. Iyi ngiyi niyo itwara amajwi. Iyi niyo isendinga sound cyangwa se amajwi. Iyi ngiyi niyo ishinzwe ako kazi ko kohereza amajwi, hanyuma ndaza kukwereka n'iyakira amajwi ku gice cyo hejuru. So tumaze kubona system charge, tubona iyi earphone port, tubona mousepiece. Hanyuma reka dukomeze gatoya. Aka ngaka niko ucomekamo wa mugozi uvuye kuri screen, bawita akaba kita connector flex ka screen. Ubwo niko gatwara umuriro. Ibikorewe byose kuri subboard, ibikorewe ibiciye hano kuri subboard byose, aka ngaka niko kabizamura hejuru muri motherboard. Aka ngaka iyo gapfuye nako karahindurwa, nabyo nzabibereka uburyo ushobora kugakuraho ugashyira kandi mu gihe aka ngaka wenda kaguye umugese cyangwa se kavunitsemo utwinyo. Nzabereka uburyo umuntu ashobora kugahindura, nako ni ibintu bitagoye. So dukomeje rero, turaza hano, ndakeka hano iyi telefone bigizwe n'ama components menshi cyane pe, menshi cyane. Ntabwo yose twagenda tuyacamo yose ku murongo, gusa nakwerekaga iby'ingenzi igihe telefone yapfuye. Ibindi ntibijya bikunda gupfa, ariko iyo byapfuye nabyo birakorwa bigakira. Telefone ifite IC nyinshi, ifite component nyinshi, nzazibasobanura zose uko ziri, ariko uyu munsi ndi kugenda mbereka bimwe mu bice by'ingenzi mu gihe telefone yapfuye ushobora kwibandaho, ushobora guheraho ureba ikibazo. Ndabasobanuriye, mberetse ko iyi ari system charge, iyi ari earphone port, mbereka ko iyi ari mousepiece, mbereka ko iyi ngiyi ari motherboard connector. Ubwo aka ngaka niko kazamura ibintu byose bikorewe muri subboard. Iyi niyo nzira ibitwara haruguru hejuru muri motherboard. Noneho tudatinze reka dukomeze mbereke na motherboard, mbasobanurire bimwe mu bice by'ingenzi bigize. Hanyuma ubutaha nzaza mbereka uburyo umuntu ashobora kugenda akanika kimwe ku kindi mu gihe cyagize ikibazo. Kandi nawe niba hari ikibazo wifuza kutubaza, ni karibu muri comment, ushobora kutwandikira icyo wifuza kumenya, tugakorera amashusho akwereka icyo kintu uburyo gikorwa. Byaba hardware, software, we are here for you. Stay with us, uzamenya byinshi, uzunguka ubwenge bwinshi. So reka dukomeze rero tugende kuri motherboard. So ntabwo turi bwirwe dukuraho iyi batiri. Turaza ducomore hano batiri, turayicomorera hano. Batiri urayicomora, wamara kwicomora ukaza ugacomora n'iyi screen connector ukayikuraho. Hanyuma ukaza ugashaka ahantu hari akanya gatoya, akaba ariho uhera wegura. Urabona ko ndayeguye, nyivanyeho. Iyi ni motherboard. Iyi niyo bajya bita ngo ni umutima wa telefone bamwe mu kinyarwanda, cyangwa se ngo igitanda. Iki nicyo gitanda baba bavuze, ni iki ngiki nta kindi. Hanyuma dukomereje handi twari turi, turahera kuri aka ngaka. Aka niko gacomekaho umugozi wa screen. Aha ni screen connector, niho ndetse n'ibikorewe muri subboard byose biraza ucomeka hano. Ubwo byose bita bizamuka bikagenda byisaranganya mu ma components ndetse no mu byumba bishinzwe kubikontorora. So hanyuma iyi ni battery connector. Ahangaha niho ushobora gucomeka batiri cyangwa se amenyo ya telefone, n'aya ngaya baba bavuze. Ahangaha ni battery connector, niho umuntu acomeka batiri. So dukomeje, aka ngaka ureba hano, aka ngaka ni fingerprint connector. Ahangaha niho ushobora gukonekta fingerprint, ni ahangaha ibicometse. Hanyuma dukomeje, ndagenda mbereka bimwe mu bice bigize.
iyi ni simukadi slot cyangwa se icyumba cya simukadi na memory card. Ni iki ngiki akagutyo ubona niko kakira simukadi ndetse na memory card. Izi ni kamera nk'ibisanzwe, iyi ni front camera cyangwa se kamera y'imbere, hanyuma iyi ngiyi ikaba ariyo kamera cyangwa se ikaba kamera y'inyuma back camera. Izi ni utu ubona dukonekisa hano ni utwa wifi ndetse n'amanetiwaka asanzwe. So hanyuma izi ni switch camera and volume. Hano niho iyi niyo source ya switch ndetse na volume. Ndakeka ari ibyo. Ubutaha nshobora kuzakwereka ibintu byinshi. Iyi ni sensor, kana agatara, utuntu twinshi nzagenda mbereka. Gusa uyu munsi reka mbendekeye hano. Iyi ni battery, iyi ngiyi niyo battery. Hari abajya bavuga ngo ntijye ivamo ariko ivamo. Iyi niyo battery. So iyi ngiyi ni mikoro irisivinga cyangwa se yakira amajwi iyo uvugana n'umuntu washyize telefone ku gutwi hano. Iyi ngiyi niyo ibiguhereza amajwi, iyi niyo receiver. Hanyuma iyi ngiyi iyi speaker, iyi niyo gucurangaho umuziki ndetse no kumviraho ikintu cyose icyo ari cyo cyose kiri kuvugirwa muri telefone kijyanye na sound iremereye, gica hano kuri iyi speaker yayo. Iyi ni vibrator, iyi ni vibre, iyi ni vibreri. Iyo telefone vibra, aka ngaka niko kaba karimo karavibra. So aka kagozi ureba hano kaba gacometse hano kuri screen. Aka karaza kagafata kuri ya subboard, then bikongera bigaca muri screen bikaza hano kuri aka kagozi aka umuntu acomeka kuri motherboard. Hanyuma aka nako kakohereza ibintu byose muri components zigiye zigize telefone, CPU ndetse na power supply ndetse n'ibindi byinshi. Ubwo ndakeka musobanukiwe. Izi ni switch ndetse na volume. Utu ni utwinyo tuza tugafata kuri ya motherboard handi naberetse hano. Hano mu gihe telefone itarimo iraka ushobora kubanza mu gihe uyicaginga ukabona irimo irakwereka ko yinjiza ariko ntiyake, uraza ukamanza ugacekinga aka gatushe. Wamara kugacekinga wasanga ari sawa, ukaza ugacekinga hano ndetse ugacekinga n'aha kuri utu dukonekita. Hanyuma telefone byanze bikunze uba ugomba guhita ubona igisubizo. Reka nsoreze hano naberekaga ibice bigize telefone. Iyi ni battery, yayo. Iyi ni screen, iki ni igiframe kiba kigomba kwambaraho screen ndetse gifungwaho na biriya byose. So murakoze kureba iyi video. Ndakeka musobanukiwe bimwe mu bigize telefone. Mbashishikariza gukora subscribe kugira ngo amasomo y'ubutaha nayo muzabe muri tayari, dukomeze twigane. Yari Andrew. Ciao ciao, ndabakunda.